Reka tubasuhuze inshuti bavandimwe mwakoze subscribe kuri Bwiza ndetse na uje bwa mbere kuri channel ya Bwiza TV no kuri bwiza.com tuguhaye ikazi. Uyu ni wa mwanya rero w'ikiganiro isanzure ikiganiro turimo amakuru atandukanye aho kuri uyu munsi turi ku itariki ya Kangahe David. Uyu munsi turi ku itariki ya mbere ukwakira. Kuyamberu kwakira mu ya mirongo cyenda gutyo. Yego. Ubwo abantu bahise babyumva itariki yatangije urugamba rwo kwibohoza. Kabisa. David ni itariki idasanzwe ifite amateka. Amateka. Ku Banyarwanda bigeze zitandukanye. Siba ni ku Banyarwanda gusa. No ku karere n'isi yose. No kuri Afurika no ku isi yose. No ku isi yose. Aho Abanyarwanda nyakeka banza ari ubwambere bumvishe hari ikintu kivuga imisozi gatigita. Niko bimeze. Za magimagi n'ibindi. Ibindi bari babimenyereye mu bintu kera. Ku bantu bakuru urabona uyu muco wa RDF wo gukorera imyitozo ahantu habigenewe cyane cyane nko kumansha tukunda kwibona ku centre ya training ya Igabiro n'ahandi habera amahugurwa ya gisirikare kera ngira ngo ku bantu bafite imyaka yisumbuye siko byari bimeze hari cyane babivuga mu bigo bya gisirikare oya ahubwo abo muri XFAR yakoraga imyitozo mu misozi y'abaturage gusa bakabimenyesha rubanda urumva bakajya kumansha ryo bitaga kumansha kubyo twabaga batura abanyeshuri mu mashuri aho kwiga twikurikirana gusa ku rw'amasasu wabonaga bambaye ibyatsi bambaye ikiniki rimwe na rimwe abaturage bakabakandagira abagize gute ni ukuvuga ngo rebiturika babyumvaga mu bitore ibitore urabizi ibitore ni ibintu bikunda kuba hari ahantu harasiwe amasasu ibitore byo bitera ibitoyi ibitoyi so urumva rero nabi nibyo abantu bari bazi kubona abantu bambaye ibyatsi bari mu misozi barimo bitoza ibintu nk'ibyo ariko ibiturika bindi wapi kabisa ntabwo bigeze babyumva bagamo Iran na Iraq ngira ngo ni nabwo abanyarwanda benshi bari batangiye no kumva n'amaradiyo no hatandukanye aho batangiye kumva radio muhabura abandi batakaje bumva radio rwanda itangiye gukora ariko David hari ibintu bimwe na bimwe bijya bivugwa kuba itangaza no kurya arabaye intandaro wenda se nk'udevya gato intandaro yo guhembera amacakubiri amacakubiri ingenga bitekereza genocide wari uzi ko na radio rwanda nayo bivugwamo radio rwanda radio rukumbi radio rukumbi yari radio rukumbi icyo gihe gute se n'ikinyamakuru imvaho cyari ikinyamakuru nacyo cyasaga nkaho cyari ikinyamakuru cya leta nacyo cyari ikinyamakuru cyacukaga imirongo itari mizima imirongo navuga ko ari cyakindi tujya tubuzwa nk'abanyamakuru aho umunyamakuru asabwa kuba ya balancing inkuru akagaragaza akavuga ukuri akajya ku mpande ebyiri niba hari positive na negative byose ukabihagarara ariko se izo mpande ugire ngo ibyo ngibyo turabivuga uyu munsi ase icyo gihe izo mpande zari zinahari ugire ngo umva reka nkubwire ntabwo nenda kuhagira abo barumbwiye haruguru ariko no kubatera amabuye cyane byangora kubera yuko izo mpande zari zihari se erega kera reka nkubwire meki kera ndibuka ko uzi ko hari umuturage wari uzi ko general major juvenal habyarimana yabaga azi ko ari amazina ye ya papa na mama kumva na general ngo general ni izina wenda kwa ni izina nk'uko wagira ngo reka tuvuge ko hari ikintu cya kiri lucky of ya civic education oya kuba abantu wenda bataramenyaga ntabwo navuga ni lucky of civic education cyangwa se kujya abantu babyumve neza ngo uburere mbona ngiye kugari buri hasi oya ishobora kuba n'icyo gipindi cyari kiriho urumva koko cyangwa se kikwa cyari n'iki gihe kigiye abantu bari bari kinyuma reka nkubwize uko Habyarimana yarazi kwibrandinga yari brandize bihagije abaturage arabakura butinga neza neza urumva kugeza ubwo umuntu nyine abaho ngaho akumva ko ndetse hari naho byageze hari umugenzi wanjye niba ari muhire munana ku biganiro byo akunda gukora yigeze kuvuga kuri Mobutu nawe no muri Zaire bari bazi ko nyine aho abakongomani bavuga ngo buri mu perezida w'ahandi ngo ni Mobutu kuburyo bavuga ko bati Mobutu wo mu Rwanda yasuye Zaire uri kumva donc muri yo branding nakubwiraga ukuntu byari bitari byoroshye hazamo n'ibyo wavugaga bya radio Rwanda buriya uretse ikintu bya Imana yibagiwe ni ukwishyira ku ifaranga sinjye amenya ariko mu buto w'ifaranga yarariho noyo cyari gitangaje nuko na Kisekedi yagiraga ibyo urabizi ntabyo ndanize nawe kuko aya mafaranga Kisekedi bayitaga amapirate uvuga ngo agakora
cyane iyo wabagutabizi warayakoreshaga warayakoreshaga eh rega barabantu bo muri kasa muri kasa sa muri kasa barakomeye David eh abantu barakomeye urumva basanga amafaranga y'abakongomani haraya mu mbutu haraya na ya kisekedi na kisekedi abyari imana rero uriya mbere yuko amakuru mu gifaransa aba mu kinyarwanda no mu kinyarwanda kuko nduva rezo ndibiza kwishwa ku radio Rwanda yahanyuragaho disikuru yeda y'igifaransa. Pourquoi devenir tant ce qu'on dit sur la fête? Après toujours, toutes les époques. Neza. Ntabwo byabyoroshye. Urumva yari brandingaga. Yari brandingaga bihagije. None abaturage bakumva ko neza. Ubwo kandi turi buganize kuri iki kiganiro cyacu. Ndetse ku buryo bumvaga kumukora mu jisho. Karabaye. Nta n'uwari bubitinyuke David ngira ngo yaratinyitse wenda urugamba rwa mbere cyangwa se political game yasibaniraga indani muri systeme ya imberendide n'abandi bantu mu gisirikare. Oya, uwavuga ko ari abantu bari barigaruriye imitima ya benshi mu byo guko hari iyo tangazamakuru itari ryinshi urumva izi social media ntabwo zari ziriho uri kubona noneho ku buryo ahubwo mu kubigarurira babahishaga byinshi sibyo bakabereka biki ariko David ngira ngo ni cyo gihisi yari irimo urebye na za Iraq aho abana b'abanyeshuri bajyaga ku mashuri mu ndirimbo zoheze igihugu barimbagamo Saddam kari izuba ryabo noneho no mu Rwanda ugasanga tuvuge nk'abantu ba kuzamura idarapo yose amizagera buri muntu wese hagaraga aho yarara uravuga iki shari ko zikundi twakubiswe habagaho umuntu witwa Brigadier noneho iwacu aho nize kwivuko arahari rwose sinamuvuga izina sinakibuka n'izina ryiwe urumva yari umugabo ugenda na pisto hano n'ikigofero cy'umuhondo yitaga PC Police Communale wibeshye noneho sasa utambuke idarapo rigize warakubitwaga urumva inkoni karisha ariko na nyuma ya genocide ho gatoya idarapo iyo watambukaga bari kuzamura byabaga ari ikibazo oya n'ubundi niba ariko byari bimeze ibyo ntabwo twabinenga cyane ariko uko biri kose ubu ngubu ari hagahengeda ayo ni n'amateka ndakubitwa n'inyura kuri commune cyangwa n'inyeganyeza ni n'amateka abantu bakwiye kwibukiranya aho urumva ntabwo byabyoroshye David aho wasanga buri saa mbiri zigeze buri munyeshuri wese niba zigeze ugeze ku muryango w'ishuri wahagararaga aho ngaho tuzabigarukaho mu burere mboneragihugu cyane cyane ikiganiro tuzakora kivuga ku bishingiye ku birango by'ubukarere bw'igihugu muri Tanzania aho buriho nzakubwira ukuntu ngo aba Yehova babyanze da baravuga bati noneho ntituzongera guhagarara sibyo ubundi byanditse hehe birinda kujya mu rukiko ibaro gukirengana ibaro rw'iki rwanzuro yo ku bintu bivuyeho byari ikibazo gikomeye cyane byari no byaye n'ahandi hose so ukavuga uti rero hariho n'ikintu cy'itangazamakuru mu bintu bijyanye no gucishamo abantu ibice yego itangazamakuru ndagira ngo David ni n'icyasha cyagiye ku itangazamakuru aho n'uyu munsi wa none bigarukamo aho itangazamakuru ryabaye inzira yo kuyu rwango mu banyarwanda ndetse no kubatandukanya ni ikintu kitoroshye David buri itangazamakuru ridakoreshejwe neza imwe na rimwe rishobora kuba inzira yo gucamo ibice sosiyete cyangwa se gusenya sosiyete aho ugira ngo umugabo umwe wahoze mu itangazamakuru Sam Godin nawe ejo bundi yabigarutseho avuga ko abanyamakuru baba bakwiye kwiyambura uwo mwambaro bakajya hagati bakaba netire bagakorera abaturage na sosiyete barimo aho gukorera sisiteme cyangwa se abategetsi runaka gusa icyo mba navuga kuri ibyo by'itangazamakuru ngo ntabwo turi gutandukira cyane nuko ngira ngo bikunze kugaruka mu biganiro nkunze gukora ikintu cyose buri umuntu w'umugabo umuntu muzima akwiye kwimakaza ibintu uwo muntu impamvu uvuga ngo umuntu ni iki nuko iryo tangazamakuru uvuga muri balancing y'inkuru ari cyo usanga wenda abantu babanga inkuru yawe balance kuko yavuze neza wenda nk'umuturage ikamuvugira nibyo ariko n'umuyobozi n'umuturage igitangazamakuru ryawe ngaho rikibasira n'umuyobozi ukavuga se bariya bo ntabwo bazi ko n'umuyobozi ari umuturage nk'undi impamvu bwa umuntu wabwiyambuye nkuko wageze ku muturage wakubitiye mu ivi umuyobozi ariko burya nawe n'umuntu izi mpamvu burya ari umuntu tuba tugomba gukoresha ubwenge bwinshi muri uyu mwuga wacu impamvu ari umuntu burya nuko hari n'igihe ugera ugasanga bagishije muri privacy ziziwe kandi umuyobozi uri umuyobozi ufite abana ufite umuryango ufite iki n'iki afazari abantu bakwiye kureba ukundi bakugarukiraho ariko ntibajye mu mbibi zindi twagiye rero ubundi etike ntinabyemera ntiyemera ko winjira muri privacy y'umuntu uwo ari wese gusa impamvu abanyamakuru akenshi ngira ngo biterwa na za editorial line usanga hari igihe umunyamakuru yibeshya akarenga imbibi zituma ajya mu marangamutima y'umuturage kandi agakwiye kuba ahubwo ahagarara hagati yego umunyamakuru niwe jisho ubundi muri mu nshingano z'itangazamakuru umunyamakuru ni jisho ry'umuturage David aremera akamupfira rwose n'umuturage akaba ijisho ry'umunyamakuru si byo wavuze ejo bundi oya ntago umuturage we yaba mu jisho ry'umunyamakuru ahubwo umunyamakuru akesha inzira
umuturage anyura amagera ku muyobozi no wa muyobozi akaba akaboni aka umunyamakuru akabinzira y'umuyobozi ijyara ku muturage ariko umuturage mwiza n'ubwo abaturage bose ari beza yakura no munyamakuru murunga banga kuko dukoresha avuga spop zabo yes ubundi ubyo ni dukwitiruzo twirukoma n'ingasire umuturage ntakwiye kubeka itangaza makuru kabisa kuko hari gihe bujya make hari gihe uyu mugabo wacu ushobora kugendera ku kintu we naho umuturage kubwiye utati balancing nacyo ugasanga waguye mu ikosa David ubundi ikukubeshya n'icyaha ubundi twa dukuye gukurikiza ibyo byose amategeko gukurikiza amategeko y'Imana amategeko y'igihugu kuko n'undi kubeshya nziko kubeshyera umuntu ngo yaragukubise atara gukubise n'urugero ntanze ni icyaha gihanwa n'amategeko urano ufungiye kugira cyangwa ni icyaha kitari penal kuko hari ibyaha bidafungirwa David umuntu akubeshye ko wamukubise ukamukomeretsa akikomeretsa n'urugero ntanze ntago wafungwa uzira kwa mukomeje kandi utarabikoze ntabwo nzi uko byagenda tuzabaza muri semonye ntware no uhumukene y'amategeko yego yego ari undi munyamategeko umwe ushaka kujya azagatanga ikiganiro kuri Bwiza TV buri cyumweru azaze rwose azaze ni karibu hanyuma rero uti RPF inkotanyi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 igihumbi 1999 igaba igitero ariko nkubaza akantu kamwe ngo ku buryo butunguranye ngo bwari uburyo butunguranye David byari uburyo butunguranye aho inzira bwoba zisanze rwose umupaka pa gatuna niku zakubizwe ku gusajya bidengira ngo turahera mu 1995 ubwo se zatu tugere muri 2000 zatungwa gute koko David iricyo nicyo wibazaje wendagira ngo uyu munsi none abantu bakora mu nzego ziperereza cyangwa se n'abanyamakuru wenda mu gushaka amakuru biraborohe cyane kuko hari za social media hari nuvuga ngo ubu uyu munsi none ushobora kubijisho ry'inzego z'iperereza undashobora kuko urabona ikintu ugahita ufotora ugashyira kuri social media turumva ngo kiriya gihe cyari igihe navuga ko kitari cyoroshye kubakora iperereza ngiye reka nkubwire rero nakubwiye ngo nicyo kintu kituma nicara ahangara icyo kintu ugiye kubwira kitabayeho ntabwo wabona rwose kuri izi kamera zabwiza ati kubera iki icyo dukora kuri nk'abasesenguzi ni ukujya beyond y'ibyo abantu basanzwe batekereza uti kubera iki kuba RPF ngotanye yagabye itere kubyo gutunguranye ni ibintu umuntu wese yatekereza sibyo ibyo gihe nibyo mbashaka kurenga ariko akubwira ngo RPF ngotanye igaba igitero ku gihugu igitunguye gute igihugu gifite ubutasi n'iperereza ryo hanze cyane cyane ko abantu tubyibukiranyeho twibukiranye ko tuvuze ko Habyarimana Yuvenal atarafite umubano mubi na Museveni ntabwo twaba tubeshye cyane ko Museveni ngo yigeze kumubwira ati nta mwanzu uzaturuka iwanjye rwose azi wawe wareka n'icyo wamugabo wakizo kajugujugu nazibonye zazanye Habyarimana Yuvenal na Museveni ariko buriya si waruharira ndizera ko utatanze yagiye en fait hari nani muri nani na kanga sinibuka neza ni hafi aho ngaho ariko kumwe uburi umwana ureba gutya ako karasisi k'indege narakabonye da kuko iwacu nyine ni hariye ariko se wavuga ko Museveni ari watumye Habyarimana aterwa Museveni tukiri kujya cyo kuvuga ngo nta mwanzu uzaturuka iwawe azi iwanjye azi iwawe Museveni ko yabwiye Habyarimana oya uko byagenda kose ubwo twareba icyabibanjirije ariko ushobora kuvuga uti ese hari ijambo Habyarimana yari yongoreye Museveni ati kandi shaka ushobora kuntera reka tubare ko turebe iki turebe noneho ndamubwira ati nawe nje kukubwira mvuga Ubugande nje kukubwira rwose ko nta mwanzu uzagutera ariko nibaza ko nta Habyarimana ubwo yagombaga gutekereza kuko reka mubwire niba ufite impunzi z'abanyarwanda wari ufite impunzi zavuye mu gihugu ziguhunze ziragiye zigiyeyo zikoze zimwe urabizi ko zikoze igisirikare urabizi ko Habyarimana wowe ngo yagiye kwiyambikira Fred Ranka ya general ya major general kaje ka video njya nkareba hanyuma rero nyiruka Museveni ngo arangije ngo ntuza Fred naje amugira ati sha ejo bundi nanye nzagusura tu will meet in Kigali niko abantu bavugaga najyaga mbyumva bavuga ati ukabugiye mu biravugo rero yajyaga mvuga abantu bavuga ngo yaramubwiye rwose kandi nabyumvise kera nkiri n'umwana muto cyane David ati Fred yaramwibwiye ati ubahanga hanzaza nzaza ariko rero nanone ibyo bintu se mana cyokora ako ka video amwambika amapeti adema nambika amapeti Let Fred Wijem rwose kajya kagaragara kandi amanyenyeri meza rwose kandi urumva buriya baranasangiye baranambika amapeti baraganira ati se bite shaho wenda yaranamubajije ati amakuru yawe burya iyo umuntu ari perezida wa Repubulika ari mu kindi gihugu shaho ntabwo yayishyiraho wenda yabivuze mu kindi kinyabupfura kindi ariko perezida bari perezida nibyo kubwira nyine uravuga Habyarimana abwira oya Habyarimana buri ashobora abaje Fred ariko se bitashaka tubundi uwahe oya nta ntari bakana umuntu maze kwambika Major General nawe kandi uri Major General nawe kumwita shaho ntabwo byari byoroshye gusa aho ngaho kontekse turiho muri aka kanya nuko kuvuga ngo
RPF inkotanyi yagabye gitero itunguranye kwa bari kubeshya uti kubera iki turashinjira ku bintu nka bingahe nka bitatu mu bigaragara mbere yuko RPF itera sibyo habayeho gushinga uwo muryango muri Uganda kandi byari bizwi mu byiciro bitandukanye kandi ndakomeza kukubwira ngo habyarima biriye ubona muri no minsi ibihugu inga namwe bishinje ibindi bintu bijyanye no gutasa ese igihugu kiri dutatatira nta gihugu kidatata ikindi bigaragaza ko na byarimana yari afite ubutasa bukomeye mu Buganda ibyo byose yarabize yarabirebaga noneho uzi neza yuko hari n'igihe habanje kubaho ikintu abantu bakwita nk'udutero shuma uriya mutara hari igihe habagamo ibikorwa bimeze nk'intambara ariko abo kwa byarimana akavuga ngo n'amabandi ndetse noneho impamvu ibyo dusengura ngaha rero nuko tudafite abiduhamiriza ni ikintu kuvuga ngo ishobora kuba ahubwo bwari nk'uburyo bw'ubutasi bwa RPF yakoraga byo kuza gutata tere ibyo byose birashoboka ndetse hari ikindi kintu numva navuga kugira ngo abakurikiye biza TV nabo bagisobanukiwe cyangwa se bazongereho ibindi urabona reka dufate nk'ama evenoma nkangahe nk'atatu yabanjirije igitero cya FPR inkotanyi aho ya mbere twayivuze uruzinduko rwa General Museveni ibutare muri butare ese meki none se papa yaje mu Rwanda cyane papa yaje mu kwezi kwa 9 ku tariki 7 izindi z'ukwa 9 1990 wabisomye neza usanga nibyo koko muri ntuza yifatika nabonye ubwo twa vuga kuza kuvuga kuri iki kiganiro nziko nicyo gihe okay ntacyo turaza kureba neza ko nanye nibiraganisha aho ngaho urumva papa yaje haburaga ibyumweru bitatu muzinjire mu gihugu atanye yateye papa amaze ibyumweru bitatu aje urumva hanyuma se ndasa no kubaza ariko kandi mfite icyo nshaka kuvuga turi gutishe no kuvuga ngo inama yabereye aho abantu bita Rabole mu Burundi tujye hari kwa gatanu uruzi ko rwa papa rwawe kwa gatanu wa gatanu tariki ya 7 mu 1990 mu kwezi kwa 9 September buriya rero ruya ruzinduko rubura amezi nk'abiri nanone hari indi nama yari yabereye ahantu bita Rabole mu France ni nk'izi nama nkeka zitwa France Afrique zihuza umugabane wa Afrika n'u Faransa aho perezida Mitterrand François Mitterrand w'u Faransa yatanze amabwiriza ku bihugu bya Afrika yuko bigomba gushyiraho politique y'amashyaka menshi multipartisme cyangwa se ibyo bita pluralisme politique mu rurimi rw'Igifaransa yuko ngo mugende mushyiraho amashyaka menshi nibyo ibyo bintu rwose by'ishyaka rimwe rukumbi urumva kuko wazaga mu Rwanda ugasanga mouvement révolutionnaire national pour le développement ibyo wajya mu Uganda ukahasanga ibyaho urumva wajya muri Congo ukasanga MPL mouvement populaire républicain wajya Burundi ukasanga IPRONA wajya Tanzania ukasanga CCM gusa donc noneho n'ahandi muri West Africa kwa muri za Cote d'Ivoire za Gabon za bose barafite amashyaka ya Kagame noneho François Mitterrand aravuga ati rero mwebwe rwose nimugende noneho ngabona abaperezida batangiye gukambya impanga sibyo arabwira ati murabizi mwese barabizi mubeshwa n'amafaranga yacu noneho sasa imbaraga zacu nta mafaranga muzongera kubona n'udashyiraho ibyo ngibyo sibyo bivuze ngo uriya mwaka wa 90 muri aka kare sana kubireba u Rwanda hari ikintu mu Gifaransa bita ebulisiyo no gutogota sibyo hariho political ebulition mu Rwanda kuburyo kandi ibyo bintu bimenye muri make n'umwaka utari woroshye muri politiki n'umwaka utari woroshye none reba uvuye Rabole urumva kandi Habyarimana ntiyakozwaga rwose ibyo gusangira ubutegetsi n'ubuyobozi baguhonze kandi urebe baguhonze mu mutwe rwose bavuga genda urumva mu mutwe uraje umeze bavuye kwa papa bavuye kwa papa noneho ukiri muri ibyo ngibyo uzi ko papa baraje papa buryo yagiye mu gihugu twarabibonye cyane hagati ya Cuba na USA papa bujya no mu diplomate ntashobora kujya mu gihugu adafite nawe ibintu n'andi mabwiriza n'ibitekerezo nabo bafite inzego z'iperereza kuko urebye ubwo papa yajyaga muri Cuba wibuke ko ari mu bantu bakubise hasi Fidel Castro nawe avuga ko nta burenganzira kuko nta kubahiriza uburenganzira bwa muntu bwari buhari icyo gihe amukoze isoni imbere y'ibinyamakuru mpuzamahanga papa tuvugisha ukuri mu buryo bwo kubahana no kubaha amatorero yacu n'abandi papa nawe ni umuntu utaragafuka imvugo rimwe bivuze ko hari ibintu bakora bizamita awikuro donc ibiganiro nako bakora biri mu mwiherero muri ya mwiherero nta wuzi ikintu wenda papa barya babikore ku kibuga cy'indege sinibuka neza aho babikore ariko papa amaze igihe mu Rwanda ngirango papa yakoze
ahantu hazwi papa yagenze ni Nyandungu yakoreye nakamonye nakamonye hamwe aramasuka ndetse n'imbare muri muhanga hari na kiriziya bavuga ngo ya papa ibintu nk'ibyo ngiye donc nashaka kukwereka ukuntu hari ugiye mu bitogota hano mu karere na ya media bavuze turi bugarukeho noneho ubwo turi imbere rwose yitariki urumva inama yaraborereje abyari imana wowe nawe n'ikigenda ushyireho amashyaka menshi uri kubona noneho papa na waraje cyane ko mu ruzindiko rwa papa ndakubwira ibintu byari biriho muri icyo gihe n'umwana n'umwana ariko arabikurikiranaga buriya muri mentalite za rubanda bakoze ko abaturage bajijuka bakagira kuri level bakavuga uti wow uyu munsi natekereje ikintu ngiye kuvuga kiragoye ko wakivuga ariko kuko kera bakivugaga ni kirero nshaka kuvuga ahangaha kera abantu barifite muri mind zabo yuko ahantu ngo papa agiye hatera intambara icyo gihe ngira ngo n'ubu ngubu abantu hari abantu ushobora gusanga babivuga mu mitima yabo bashobora kuba bitekereza mu ngo cyangwa bavuga ko papa hano hose agiye ngo hahita haduka intambara bakavuga ko ngo papa ngo akigera ku kibuga cy'indege Kanombe ngo yaragisomye yarapfukamye asoma ubutaka bavuga ati papa rero niyo ushobora kuba arateje ibyago ariko yabuhaga amahoro mu Rwanda noneho agashyiraho na za na cyacu twakwita iyerekwa cyangwa se ibonekerwa ryaberaga ikibeho David ryavugaga ko hari ibintu bibi bigiye kwaduka mu gihugu abantu basenge bamwe bajya gufata amazi y'umugisha bashyira ikibeho ngabitwaga bari ba Valentina n'abandi abandi bashyira mu mazu yabo abandi bagafata imisoro bagashyira ku ariko meki nubwo nari mutoya uzi ko ino ngingo tumaze iminota ingana gutya arivuga ngo ese koko RPF yatunguye Habyarimana nicyo tukiriho sibyo kandi tukomeza gusa n'abari Agnes nacyo dusa n'abagihakana nubwo tukiyikwenda kwivugiriza uzi ko atmosphere cyangwa umwuka w'intambara ubwawo mu gihugu waruhari kuko intambara waruhari urumva ndetse ku buryo kandi David wari ufite ikibuzana nibyo nakubwiraga niba waragiye kwambika Major General umunyarwanda umunyarwanda uzi ko yaguhunze ari umwana mutoya ufite ayo makuru yose azi ibyo wakoreye ababyeyi noneho ukabona umuntu uhugukiwe urubagira Imana ari umujenerali yarazi n'ibintu by'iperereza n'umutekano n'iki byose n'abavugaga bati aho papa agiye anytime intambara ishobora kuhaduka deka 50% ku ijana tuvuga tuti byanashoboka cyane ndi 50% ku ijana tuvuga tuti nabyo ntibyanashoboka tuti kubera iki Habyarimana ashobora kuba yaravugaga ati muri uruzinduko rwa papa Uganda ni igihugu kizobereye cyane mu bintu bijyanye n'iby'amadini uzi ko na ziriya ntureka z'uko hari abantu biciwe i Bugande bari abatagatifu bandi hano byose zari zikiri fresh bugeza zari zikiri mbisi cyane noneho akaba yanavuga ati ariko kandi uvuga ko icyo gihe Uganda nayo yari ivuye mu ntambara kuko hari hashize imyaka 4 Museveni ageze ku butegetsi kandi nawe yabugezeho kandi Habyarimana afite amakuru yose yuko mu bantu bamufashije Museveni harimo abanyarwanda ahubwo bari imbere bari ku ruhembe abanyarwanda uretse ubundi kujya Museveni yasuye umujyi wa Butare uruzi ko hariho n'igihe wajya ukora abanyabutare bajya gabona Museveni Butare ntawe bizi ariko birashoboka bagiye ngo bajya gabona Museveni Butare ariko wangora amakuru avuga ko muri Museveni gaturuka i Butare oya ntawe n'umunyaruwari oya ni uwahariya ntungamo amfete turimo gukora ikiganiro dushyira abona zabiravugwa icyo gihe abantu bakanavuga yuko bishobora kuba nibyo navuga ngo mu gusesengura twe tugerageza kujya beyond bishobora kuba byarorohereje ubutasi bwa RPF kwinjirira igihugu mu gihe cya papa ariko David mbona ko kuba RPF yari kuza gutata igihugu byari ibintu byoroshye cyane ubyoroshye gute kambwire icyo cyane twavuze ubuvandimwe buri muri aka karere ubuvandimwe bugoye gutandukanya bunagoye no kugira kumenya ukuri kw'ibiri behind y'imiryango n'ibyo bintu byose biba birimo niba RPF yari ifite harimo abana benshi bafite ababyeyi hano mu gihugu harimo ababasize bakuru babo hano base wabo kuba wava ibuganda ukazuka ugasanga so wa cyangwa nyokuba cyangwa nyogosenge byagutwara igihe kingana iki hari n'ibinyamakuru nagiye nsoma kumva tuba dusesengura n'abandi basesengura byagiye bigaragaza aho muzehe pike yabarigeze gusura umwe mu bavandimwe mu mujyi wa Butare icyo gihe aya mafoto ajya anagaragara ari kumwe na nyakwigendera Rosalie Gicanda nibyo irimo kuvuga rero urumva ibijyanye n'ubutasi ntabwo twabitindaho urumva rero abantu ni abanyarwanda sibyo igihugu ni icyabo ari abari mu Rwanda ari abari hehe burya ushobora gukata links ushobora kuderinkinga abantu badahuje igihugu badahuje amaraso ariko kuba bari abanyarwanda no mu gihugu hari abanyarwanda icyo ubutasi ntabwo twagitindaho igihugu cyari icyabo nabo
kandi iki ntushaka gushimangira ntabwo urugamba rwa RPF inkotanyi turimo kuvuga ko uyu munsi rwanzitse ku itariki ya mbere z'ukwa cumi ntabwo rwari urw'abanyarwanda baba hanze gusa harimo n'abanyarwanda b'indani mu gihugu iyo ari politiki ari nawo yamashyaka mitera ariko nkerekeza ko na mitera nawe ubwo yarazi ikigiye kuba kuba yarategetse David ngira ngo unarebye imyaka RPF ya yinjiriye mu Rwanda itangiza urugamba ni imyaka itari yoroheye ibihugu byo muri aka karere ibihugu bitandukanye ari byo tufata urugero Uganda ubwayo yari irangije intambara hari hashize imyaka ine wajya mu Burundi rwari rushyiditse agati niho ubwo yari amaze igihe yarakuyeho bagaza nawe nyuma aza gusubiraho cyari igihe nacyo kitari cyoroshye mu Burundi wajya muri Congo mu mutu nawe kisekedi ntabwo yaramumereye neza nyine muri icyo gihe bavugaga ngo perezida politike nabwo za IDPS zose zasaga nkaho zishaka kugira icyo zikora ndetse hariho n'imvugo yari igezweho icyo gihe ibitaga conference nationale souveraine inama rukokoma muri Congo burya yaranabaye nubwo tutari muri Congo muri iki kiganiro ari nabyo ubona aba batwagira mu ngo bakuye amazina yitwa rukokoma nawe yashaka kwigana umudeli wa Tshisekedi mu Rwanda dushyiraho rukokoma inama yiga ikuntu abantu bagomba kongera guhura kandi nibyo koko niba na mitera yarabivuze gutyo birashoboka ko muri izo nama zo kwemera ko ibitekerezo bitandukanye bihurizwa hamwe bikigirwa hamwe hashobora no kwinjiramo ibyo byo gukemura amakimbirane n'abavandimwe bafitanye amakimbirane hashobora no kuba hari kongerwamo iryo kuvuga ngo ariko mumenye ko nubwo twicara hano mu Rwanda sibyo no hanze y'igihugu hari abantu bameneshejwe kandi bakeneye David urebye muri ibihugu byose ibihugu byo muri aka karere usibye hari wenda Tanzania nta na kimwe kitari gifite muri iya myaka kitari gifite impunzi muri ibihugu duturanye ari Uganda yari zifite muri Congo zifite za Sudani zifite za Kenya kuko hari zahunze Museveni hari n'abahunze ku bwa Idi Amin hari n'abahunze ku bwa Obote noneho wajya Burundi naho hari mu zahunze zari ziri mu Rwanda hari abanyarwanda bari bari Burundi n'abarundi bari mu Rwanda hari n'uwajya muri Congo naho ugasanga nuko ntabwo byari byoroshye bivuze ngo rero iki ngiki dusa nk'abacyanzuraho tuvuze ngo nk'abanaliste ngo ntabwo RPF yatunguranye tunashingiye kuri context y'urugamba na situation yari mu karere n'impamvu RPF yarwaniraga urumva ntabwo byari bitunguranye ubwo tubikuye mu ngingo zivuga ngo RPF yashinzwe muri iyo myaka muri 1986 nyuma yuko Museveni yamafashe kandi ku mugaragaro izo bose babireba urumva RPF yagiye ikomanga ngitahe mu bihe bitandukanye ndetse uribuka ko yari impunzi zajyaga ziza zikageza Nyagatare zigakambika Habyarimana ati musubireyo ikirahuri kiruzuye ibintu nk'ibyo ngibyo ndetse ya media navuze turi bugaruke mu kanya harimo nka ya media zagendaga zigenga urabona zakanguka n'iki byose usanga ari ibinyamakuru bikora en parallèle urumva ibi ngibi byo kuvuga ngo nyamureke igihugu kizaterwa bizagenda gute n'ikindi kiniki ibintu nk'ibyo ngibyo inkotanyi mu bugari byaravugwaga pe uri kubona 89 88 90 before kidogo urumva ibyo bintu byaravugwaga ntabwo byari amabanga nubwo nari umwana mutoya ariko nakurikirana na radio nese uwumva iriya disikuru navuze asa nkwisubiyemo ari disikuru sa na papiri ntabwo ari kuzigana n'umwana ntabwo wari papira ko yari disikuru abantu bose bumvaga kuri radio bashaka kuri radio Rwanda mbere y'ambere y'amakuru mwa ugashundu gataha byazaga mu mitwe yego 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 David uruzinduko rwa papa narwo twabaye nk'abarukombe twabaye nk'aruvugaho yuko ruri mu bintu ariko kandi noneho aho ngaho tutarashinga gato cyangwa tutaratambuka ubundi rubanda ruvuze gutanu papa agiye hateye intambara bakabitekereza gutyo yamara kugenda ko kikaduka abaturage ugire ngo nta nge nshobora gufata ko ari abasesenguze oya ntago ni ibyo abantu bakeka ariko se David ko yagiye mu bihugu nko mu iminsi Francis yasuye ibihugu byinshi cyane ariko ibihugu birimo intambara ntago birimo intambara ntago birimo intambara kandi na niyo kiba tuvuga niyo kiba tuvuga icyo turiho kuko ubu yitubwira tuvuga gutya tuba tubwira urubyiruko sibyo tubwira n'abantu bakera nuko ubasha gusesengura ukareba abakera mu gihe cyabo bafite ukuri kuko yaraje nyine nyuma y'iminsi 23 iraba ariko ubu ngubu ntabwo ariko bimeze nduvuga ngo icyo bisaba nuko amakuru yose aba hari urayafata ahubwo ugahitama yubona kwiye hari n'amakuru abagendanye n'igihe none igihe cyagera ibi bikavaho ariko David wabizi ko inkuru zose atari ukuri inkuru zose ntabwo ari ukuri ariko kandi nubwo abantu bajya bavuga inkuru zose si ukuri burya ngo haraho igihuha nacyo kibi inkuru nk'icyo rero cyabaye inkuru ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi igihe cy'imyaka 1990 noneho rero ku itariki ya mbere z'ukwa cumi urugamba rwa Rwanda sasa ngo twagiye ku itariki ya mbere
kabisa ziba zinjiye kagitumba intambara iratera intambara irarota igikuba kiracika ndabari ku mpaka wagiye kumumva umoto umuriro wagiye kumumva umuriro ubari ku mugongo no kubita ku David gusa ngo byari byishimo bikomeye cyane by'abasore bari bambutse bageze kuko bahise bakura ndakeka bahise bakura kuri batariki oya bashobora kutabakura bakabare integre mu bandi kuko RPF ndavuga RPF ise ikubita bari ku mupaka oya nyine ndiye nakubwiraga ibyo mu buryo rusange tubifate gutyo ariko nitubona umwanya wo kuganiriza n'umuntu RPF tuzabagana bashobora kukubwira ko umusirikare wa mbere wajoye ninze RPF wenda shobora kuba yaravuye ngo kagitumba akavuga ati se ngabasore bite byanyu turatashye abana n'ise bitegwe bakamubwira bakamutera igipindi bakamurobinga urumva akavuga ati dukomezanya akazi byose birashoboka ariko muri context general babaye pushed yego David barinjira ngo urugamba rutari rworoshye urumva kwinjira mu gihugu cyawe wari impunzi no ntuwinjiye ku ngufu birangaje ubundi na His Excellency yabigarutseho ubwo yavugaga ko kuba bari hari abantu bari mu Rwanda bahari kugahato ntago baje ubutegetsi iyo gihe bwabishakaga bavuga bati ikirahure cyaruze bati horere mama ni mwinjire ntago babinjije kubwa impuwe ahubwo binjije kuko babonaga ko bafite ukuri ko kwinjira ariko nacyo twavugagaho mu biganiro bitambutse tuvuga ngo ntanubwo ari uko bari abakunzi b'intambara suko bari abantu bakunze David rega ni intambara yatwaye abantu benshi cyane ntabwo kwari gukunda intambara urumva ubushoni zose zari zaranadanye sibyo kwiza ubwo habyara Imana avugaga ati reka mbashakire aho muzajya kuba muri Gabo ubu bamwe tuba dutuye muri Gabo urumva ariko mu by'ukuri nk'uko bigaragara obishoni ya nyuma y'urugamba urumva nayo yagombaga kubaho ariko cyatumye abasore bitanga ku ino tariki bakavuga bati uko byagenda kose babyeyi murabeho afite mama abadamu murabeho urumva dutabaye igihugu ese David tuvuga urugero nk'ubu ngubu tujya muri modu y'inkotanyo zari zivuye Uganda zije ku mupaka wowe usubiye muri modu yandi ya X-Fan oya ukurikije nge ntago njya muri modu rega gi bundi kukubaza cyo kugubaza nushaka kushyira muri modu ya X-Fan nta kibazo oya ngiye kuyigushyira muri hose ngiye kumbwira ukuntu utekereje kuri ya tariki ya mbere ubwo zinjiraga ku mupaka zirakubise utekereza mbere yuko zinjira mbere niho twari turi mu kanya rero zari byari bimeze bite mu mitima y'abasore mu mitima y'abari bayoboye urugamba noneho utekereze na nyuma yaho zimaze kwinjira ubitekereza gute cyangwa se wabyumvaga gute kandi wari mukuru icyo gihe ntabwo nari mukuru kuko nawe wari mukuru ntitungana sa uko byagenda kose abyita atmosphere donc umwuka wari umeze gute uko byagenda kose burya hari ukuntu urabizi ko nize ibintu by'ubuganga mu bintu bijyanye na conception kuba mu mama yatwita gusama inda kugira gute hari igihe kigera twese tuzi bita ngo ni ibise urumva noneho ibise ni ibihe bibabaza cyane noneho nyuma y'ibise hakabaho kwibaruka umwana wabona umwana byabise ukavuga uti nubwo nababaye ariko dore a newborn has come umwana yaje ntekereza ko buriya ushatse kumbaza uko bwo kumusirikare no muri RPF inkotanyi byari byifashe muri icyo gihe nakubwira ibintu bibiri nakubwira yuko RPF bari abasore ubwo bemeraga kwinjira muri NRA sibyo ndetse urabona ko ku mateka ya Fred Gisa Rwigema binavuga yuko bagiye bajya no mu ntambara zitandukanye muri za Mozambique n'ahandi hose ariko reka tuvuge mu buryo bwa rusange tujye mu Uganda icyo nagereranya n'ibise urumva ibise bimwe bibabaza umumama n'ikindi cy'ibyose ariko yiteguye kuzibaruka ni umunsi wari utegerejwe na basore cyane impunzi zaze imyaka abasore sibyo bamaze bari mu Uganda iki kintu aba ntabwo bakunda kukivugaho ariko reka njye nkivuge mu buryo wenda ntashimangira cyane abandi bazatwuzuze ikintu cy'uko nubwo bwose bivuga yuko abasore b'inkotanyi bafashe NRA ku rugamba mu buryo bwa rusange bwa mudu bari barimo ku mutima hariho gufasha Museveni no kuhoza Uganda mama mbi ku mubiri ariko ku mutima hariho kuzataha uri kubona ndetse icyo ushatse kuvuga mu kanya si cyo ngicyo ushatse kuvuga no kuvuga ngo ntabwo abasore b'abanyarwanda babayeho neza mu ngabo za NRA ntibigeze banifuza kubaho neza uri kubona reka ngo urugero rumwe uzi yuko kiriya kintu cyo kuba abanyarwanda bahungiye mu Burundi hari igihe babagaza n'abandi bose bavuze bati oh umunyeshuri w'umunyarwanda ajya atsindira ku manota yo hejuru uwo murundi asindire ku yo hasi sibyo urumva kitababaje ni struggle itoroshye ariko ndashaka kukwereka iki no kuvuga ngo ni struggle yaganishaga kukuba
umuntu ubasha kubyumva neza ashobora kubikuramo ubundi buhanga kuko yigaga avuga ati kaje nige ndepasse umurundi kuko nta handi mahirwe mfite urumva amahirwe mfite nayo kuzagira gute kuzatsinda neza ku manota ya nayo urabona niho bavuyemo ba professor Murenzi urumva babahanga cyane bya physique nabandi nabandi tutajya kurondora none uvuga ngo struggle y'abanyarwanda banyuzemo yari inamasomo yari inamasomo abatera kuba abagabo kuba intwari kubona no kuba bumva ku mutima wabo bavuga bati ubu koko nazagira igihimwe ajye mu gihugu cyanjye ngatsindira amanota nayo nkwiye gutsindira nyine ntashyizwe kuri David rega kuba kubimunzi buriya abantu wenda bashaka ko batabyumva ariko kubimunzi wenda babaye impunzi barabizi ababyeyi bakuru barabizi kuba impunzi si ikintu dafite none twigarukira kuba udafite igihugu twigarukira aho barizwa siyo mpamvu sana namwe nka bwiza media natwe nako twasetinze iki kiganiro cy'urembo naragihugu kidutwara imbaraga cyo bango mu bintu bya mbere ubundi bintu bya mbere abantu bakuye kuba bahagaciro ni igihugu igihugu ibindi bizanyuma rwose ariko baranabikora niko bimeze none icyo cyo cyo kugomukanya niki no kuvuga ngo hari umugani wabaga mu ngabo za NRA ngo wavugaga ngo mu Nyarwanda birarungu haende mu giswahili ngo mu Nyarwanda nta kiboko abagenda ntabwo agenda ntacyako ntacyagira gute uri kubona utuntu nk'utwo ngutwo tutugane nk'utwo ngutwo twaciriwe ubona manisha nini uwo muganda urushaka tuvuge mu buryo bwiza usobanuye yuko nubwo abanyarwanda bari kuri rugamba mu Uganda nabo bari bafite ibihosho biba bibariho imvugo zitari nziza urumva muri kumwe ku rugamba n'iki ariko se yani kuba wabura mu Nyarwanda ukarwana nk'abandi cyangwa ukabakora ikosa nk'iry'umuganda yakoze birasanzwe urumva byakabaye bisanzwe nako ariko noneho byiswe yuko kuko uri umunyarwanda uri mu rugamba n'abandi urimo kubafasha kubohora igihugu kitari n'icyawe uri kubona bakakongera ko kagari ko kugukorogosora si umunyarwanda abanyarwanda nta nkuba ni muriho nta kintu n'iki ntagenda ariko se byari kuvuga ko abanyarwanda bananiranye twihuse twigire muri mudu iyo mudu iyo mudu nashaka kukubwira rero mudu abanyarwanda abasore bari barimo niyo kuvuga ngo kwanyuze kubise bya munyarwanda bya rungu hayendi urumva impunzi kubakoza hirya no hino ndetse hari n'abavuga yuko burya hari n'abatarize kubera ko bari impunzi yego ni byinshi hari n'abavuga yuko buriya ahantu hose haba yango na muzehe perezida wacu yigeze kuvuga ko kubaho utunzwe ni posho ugerewe ati abatazi inzara inzara si ikintu yari abwira abana basozaga itorero ry'abana biga hanze iryiga ko ababwira ati iposho tiposho genda yizi urumva hari ibibazo byinshi abanyarwanda banyuzemo hari navuga ko David byari umusemburo wo kuba bagaruka mu gihugu mu buryo bwose bushoboka niyo mudu nari ndimo nshaka kugaruka nayo tuyisozera ariko tunayikomeza yo kuvuga ngo ibyo bintu byatumaga umuntu ahari yumva abenegihugu babo sibyo bamukorogoshora naburiya muze ababwira abantu ati nyamuneka mutahe igihugu ni cyiza urumva birashoboka kuba muri zizamara abanyarwanda barimo bagikorogosha ubwo gutyo kandi bafite igihugu cyiza kibaramburiye amaboko aho usanga banagira n'ibibazo byinshi David abanyarwanda benshi bari ibibazo byinshi n'ubuyobozi bwacu bagutekereza kuri byose kose none haba hari abantu bakeya birumvikana ni bakeya bakibaho muri ubwo buzima kandi wabo ari amahoro cyakirahure cyita cyuzuye amazi urumva ijambo ry'umukuru w'igihugu naryo bariganisha ngo kuri iyo mudure wavugaga ukuvuga ngo byabise navuze abasore bari babiriho n'ubundi bamwe bari ku rugamba babwirwa amagambo mabi noneho rero tuze kuri mudu ya kagitumba bavuga bati sasa noneho rero ubu tugeze ku butaka bwacu sibyo rya jambo n'ikitukiyo tugeze iwacu kwa basogokuru iyo mudu usumba atari igitangaza gusa yaje guhinduka ngo ugane n'abanyuze muri rugamba bavuga ko itari yoroshye yaje guhinduka ngo bageze mu rumva bageze agabiro naye hose twavuze ku nama za rabore tuvuga ko zamo gutuna iki byose habyara imana rwanga bakoze kuri mubutu mutarazana n'abasirikare be baza gufasha ingabo za XFAR ingabo za XFAR ngo barageze agabiro baratabara rwose ngo ntako batagize cyo gukora ngo ikindi cyateye ikibazo cyane aho gutangirira ku rugamba kurasa batangiye birira inyamaswa iyo kireze inyama rwose hari inyama nyinshi bari kuyipa ndabije ngo koko ndabije eh oya ibyo ni ukuri eh nibyo ni ukuri kwamye unabibajije abasore b'inkotanyi bari ku rugamba icyo gihe abo tuganira nabo barakubwira bati rwose buriya abakongomani bikundira inyama by'ukuri wanavuga ko ari abanyamahoro nubwo bari baje kandi reka mbaze nkubwire gabriel ibintu by'igisirikare bakubwira ko ngo igisirikare kiri muri sisiteme cyane cyane y'abongereza bagiye bisirikare bitandukanye bo abo abantu muri sisiteme z'abongereza bagira ngo ishami ibyo bitaga GFIF ishami rya politique ariko mu sisiteme y'abafaransa ntabwo iyo GFIF GSNK ngo yari iriho icyo shatse kuvuga ni iki ngiki bishatse kuvuga ngo muri izo sisiteme z'abasirikare by'abongereza nikeza ko wenda na
RPA yavomaga muri iyo system muri iyo system wagombaga kujya ku rugamba byabongereza uzi cyo giye kurwanira uzi byugiyemo ariko noneho nka kwa Habyarimana no kwa Mobutu nabo basirikare bo cyose kwari kuvuga ngo oda ni oda mugende mujye mu Rwanda muzasanga hano uru ntambara muzarasa ibyatsi muzirire n'ibisimba muzahura nabyo ibintu nk'ibyo ngibyo atazi cyaje gukora ko se bisimba byari batunye David ariko barabiriye bihagije naze ahubwo ni kwa ukundi nyamaho bavuga ngo imbwa ngo bayibayita mbuzium nayo ntibahita abasore ngo baraje birira inyama RPF rwose ariko ubundi byari ntoke David abantu banyuze mu bice bya Gabiro batara bararashwe ariko abakongomani bararashwe bihagije bararashwe noneho no gusa wenda babiri ariko n'abasore n'abasore inkotanye ntago nuvuga ngo n'urugamba rutaboroye kugira ngo bafate ikigo cya Gabiro ntago byari byoroshye David kugira ngo bajye banabivuga ariko byarangiye n'ubundi abakongomani birwa bayabangiye ingatane na X bari bakivuyemo ariko umenye ko atari abakongomani baje gusa Habyarimana harimo n'abafaransa n'ababirigi ndetse bamwe baravugamo n'ibihugu nka Misiri buriya rero RPF ku rugamba turimo kuvuga uwavuga ibyo rugamba make sinzi ko twanabivu muzinga David ni byinshi cyane ka twigire ubona wavuga igitero Habyarimana arafite ingabo urumva umubare runaka uraje koko ushobora no kuvuga uti wenda RPF ntabwo yigeze itekereza ko Habyarimana ari buhuruza amahanga kuko Habyarimana niyo kintu njya mbona muri aka karere gikunda kuba ikibazo ndakubwira impamvu ntivuze gutyo kandi turanagihuza n'ibihe turimo uyu munsi abantu bakunda kwihungisha inshingano no kwihunza impamvu z'ibibazo bafite kandi uko bihunga niko n'ibibazo uko n'ibisubizo bikujya kure Habyarimana buriya muri politike mu matariki ya mbere y'urugamba imwe muri tagitike yashatse gukoresha ndetse ikanamuhira bigatuma abo ibyo bihugu bimwoherereza ingabo niyo gufata igitero cya RPF cyo ku itariki ya mbere ukwakira ikagihindura igitero cy'Ubugande ku Rwanda urumva bari bose boherezaga abasirikare bagiraga gute ntekereza ko umuhamagaro wa mbere bakiriye wabwiraga ngo do you know Uganda yaduteye Mobutu rozana abasirikare gira gute ibintu urumva hahisaba bagira abanzi nabo Habyarimana agiye yihunza yuko ari abene gihugu bagarutse mu gihugu kahubwo yatewe n'igihugu cy'Ubugande mpamvu ushatse kubihuza n'ibyo ubungubu niki nubwo umbabarira cyane ntubwiye ngo ndakuvangiye sibyo ni nk'ibi ngibi ujye ubona mu bihugu duturanye ntashaka kuvuga amazina kugira ngo tujye ngo kwibasira cyane ujye ubona bahakana ibihugu byabo urumva bahakana ibibazo byo mu bihugu byabo bagashaka kugira ngo bakereye konfuri ziri aresheri y'igihugu ku kindi bati igihugu kiniki kiratwanga kigize gute urumva ariko hano inyuma hano bazi ko bafite ikibazo ahubwo bagashaka kwenteroneraliza gushyira mu buryo aresheri international ikibazo bafite bagishinja n'ikindi nibyo nakubwiye mu minsi ishize reka nonse nkubivuga ngo tujye dushimira bimwe mu bihugu bidashaka kuvuga izina byirinda ko byakocorana n'ibindi bihugu kugira ngo bya bihugu bindi byihunze ibibazo bibone icyo byitirira ikibazo ko ari igihugu cyarwanya n'ikindi urumva so rero twari turi kubijyanye n'iyo mudu yuko abasirikare bari babayeho ndetse n'ukuntu bitabaye byiza ku rugamba bagasubira inyuma urumva cyane cyane ko babivuga ko igisirikare cyo mu kirere cyorohewe cyane no kurwana na RPA hari mu Mutara kubera hari ahantu harambitse kajugujugu zabo ibifaro byabo byabashaka kugenda ku buryo bworoshye abasore rero ngo baragiye baravuga bati ariko ibi ni ibiki naha tuye kuhava burundu ubwo bujyana bwa RPF yavuye mu Mutara burundu ugiye nko kureba ibice bitazagishuro gishuro ubu ngubu ntekereza ko ari umurenge watabagwe nahabona neza ukajya mu bice byaho bitaza Rwempasha ngira ngo ntabwo RPF yahavuye burundu icyo wavuga nuko RPF yapurinze ikava mu bice wenda byazagabiro n'icyo byose ariko ntabwo yatakaje Umutara burundu yasigaye kuma zone strategique urumva ariko baravuga bati noneho tugiye kuhageza Habyarimana Habyarimana tubamwagije muterero rwose ngo nkuko tugenda tubona kuma strategie amwe namwe nkuko tubisoma no mu mateka ya RPF bahisemo gukoresha uburyo bwo kwataka ahantu hari extended hanini cyane ari kubona bashinze ibirunga bashinga ibintu za gatuna na yose Habyarimana akaba yafokansize imbaraga ngahantu hamwe agiye kwisanga asanga abasore bageze n'ahandi aravuga ati ntabwo byoroshye ndavuga ngo muri make ni strategi itaroroheye urumva Habyarimana bavuga ko muri kiriya gihe cya 90 kuko ibitabo tubona bivuga yari afite abasirikare ageze ku 2007 bari active n'abajandarume ntibo kumubare neza urumva niba mu mitekerereze yaravuga ati ziriya nkotanyi ziteye zituruka mu Mutara bwajya gucya akaba ati noneho zigeze na gatuna urumva bwajya kugenda atoratora avuga ati mu birunga n'iki byose niba yari ihurizo ryamubanye ikibazo ni iryo ngiryo kandi aba strategiste mu bintu by'intambara bavuga ko kiriya kintu RPF ya tagitike yakoresheje yashegeshe ubutegetsi bwa Habyarimana cyane kumurwaniriza ahantu hanini cyane
mu buryo atariteguye urumva oya RPF sinzi niba nawe yariteguye ariko kuko yamutanze strategy yari mutanze nta RPF nta gutari biteguye kuko niyo yakoresheje hanyuma tujye kugenda araba David itangazamo ku buryo abantu ryo ntiryoroshye aho itangazamo ngo riri mu bantu bamenye imbere twigeze kubivugaho bamenye imbere ibigiye ko itangaza ko nukumenya makuru mbere n'ubutasi bwaryo cyangwa cyangwa n'ubuhanuzi ngo buryo mujyamo n'abahanuzi abanyamakuru oya ibyo byose ntago wabimenya ariko oya ikintu icyo navuga ku banyamakuru nuko umunyamakuru nyawe abafite capacity yo kwanaliza no kumenya amakuru mu buryo oya buriya n'umuntu meki ari no muntu mwahora kuvanga n'umupfumu arimo kugushushanya azi yuko gusa ufite umuntu mutabanye neza kubera ko umupfumu yenzi akazagahera kuri icyo kibazo murimo akavuga ati ariko hari umuntu wenda kuzagutera akagutwikira inzu rega wibuke ko David muri wibuke ko bose twe dukora amakuru hari bamwe mu banyamakuru nabo batari borohewe n'ubutegetsi harimo abagiye babura akazi harimo abatotezwaga byoroshye rero kuba wamenya ko n'umuntu wawe yagiye afite ahantu yagiye biroroshye urumva abanyamakuru n'abavandimwe b'abantu sibyo noneho rero abanyamakuru n'abavandimwe ndi umuvandimwe wawe noneho wowe ukaba uri mu kazi kanaka ntabwo bigoye kugira namenya ikintu urimo gukora n'umuvandimwe wanjye yagiye cyangwa ikintu arimo gupanga abanyamakuru rwego kubatendaho cyane ni abantu nk'abandi ariko bafite ubumenyi buri hejuru bwo kwandika situation runaka bakabavuga bati iki ni iki kirashoboka hanyuma se meki ko twagiye ku itariki ya mbere tukibagirwa ku itariki ya kabiri itariki ntekereza ko yabaye mbi cyane ku basirikare ba RPF ubwo batakazaga wari umugabo w'ingabo zabo yego David navuga ko ni umunsi utari mwiza uko mbyumva nubwo ntari mpari ntari ku rugamba ni umunsi nava ko yari bakita gute ni umunsi w'umukara apana si umukara ahubwo bibi yasi kuva ngo ni umunsi bakivuga umunsi mubi ariko nava ko ari ni incamugongo ariko si no ku basirikare no ku banyarwanda bari impunzi bari bumvaga ko hari ikigiye gukorwa bagataha oya reka nkwereke meki itangazwa ry'urupfu rwa Major General Fred Rwigema abantu baryumvise mu matangazo no mu makuru ya Radio Rwanda kuko ntabwo bisa nk'ibyatinze kumenyekana aye nabwo ubona iriya ndirimbo yaririmbwe n'abasirikare bo kwa Habyarimana imwe bango gaburende na kajugujwa ibintu nk'ibyo ngibyo iyo ndirimbo abantu barayise ngo banyarwanda dukomere iyo ndirimbo yabari abafisiye bo kwa Habyarimana isa nkaho yabari anashingiye kuri iryo tabaruka ry'uwari umugabo w'ingabo za RPF ntabwo twavuga ngo byari igikuba cyangwa incamugongo no ku basirikare gusa cyane cyane ko abavuga ibijyanye n'urupfu rwa Leta Rwigema bavuga ko abasirikare bato bo barabihishwe sibyo ndetse ku buryo Muzehe Pike ajya avuga ko nawe yageze gusobanura ko yakunze kubaza amakuru y'uko ibintu bimeze akajya asa n'udahabwa amakuru nyayo y'urupfu Rwigema sibyo ndetse akavuga ko yagiye yohereza n'abantu kugira ngo bamumenyere niba kugeza nubwo yafashe umwanzuro nyine wo kugaruka akaza kuyobora urugamba bivuze ngo rero ntabwo wenda kuba basirikare bashobora kuba byari binagoye batoya kumenya icyamaze kuba ariko icyagaragaraga cyo nyine habaga harimo icyo kintu cy'uko barimo gusa n'abagenda basubira inyuma ariko ngarutse nyuma mvuga ngo cyari n'igikuba kuri abasirikare kikaba n'igikuba ku babimenye bari hanze ariko meki cyane n'igikuba no kuba ari mu gihugu kuko nibyo nakubwiye ngo ku banyarwanda bari imbere mu gihugu kuko nibaza ko cyane cyane kuri ibyago byinshi ku banyarwanda bamwe na bamwe David kuko mu mikorere yo kwa Habyarimana nabo hari ikintu abantu badakunda kugarukaho rwa rupfu rwabaye nk'uruhindura opinion y'abaturage mu buryo butandukanye kuko ni nabwo abantu babyibuka neza hashyizweho imyigaragambyo yakwiriye igihugu cyose yo kuvuga ngo abantu bagende baririmba ko Leta Rwigema atariho bitwaje imitumba bayihetse mu masanduku abagiye gushyingura imitumba cyo gihe sinazara hawe David ngina turabiseka ariko byaribabaje byaribabaje intambara yarangiye wari ugize gute ndetse yita Rwigema yatabarutse ku itariki ebyiri niko amateka bitubwira ku itariki ya kane Habyarimana aravuga ati noneho kugira ngo noneho tubigaragaze neza ko Rwigema yatsinzwe n'inkota nyine iki byose reka noneho tugaragaze ko yateye n'umujyi wa Kigali ese icyo gitero bakizi nacyo cy'inkota ni ku mujyi wa Kigali kitakinyizwa cumi ntabwo nkizi David ku itariki enye rwose niba ari hagati mu ijoro ry'itariki eshatu
dishiri tariki ya kane niba ni mu ijoro y'itariki ya kane dishiri tariki ya gatano aho ngaho abandi bazadukosora ariko ingabo zo kwa Habyarimana zashyize ibitwaro ahantu hashoboka hose zirasa ku mujyi wa Kigali da zitimotanye zate zirasa mu mujyi wa Kigali cyane rwose buriya ku bantu bazi hano inyamirambo uno musigiti wo kwa biryo wo mu biryo bo buriya nuko bawusaniye iriya uriya munara wo hejuru hari igihe wawubonaga hamasasu ya utobaguye atobaguye n'ibisasu byaturukaga mu kanki Kigali ariko bwari uburyo urumva bwa bugome bw'ubutegetsi bwa Habyarimana bwo kugenda bushomba abantu bwibwiraga yuko batavuga rumwe ariho haturutse ikintu cyo gushyira abantu benshi mu magereza mu prison babita ibyitso yego yego uvuga ngo iyo ibyo kukurasa ibyo bisasa niho kwabaye intandaro yo gufata abantu babita ibyitso mu gihe cy'ibyitso nk'inkotanyi baravugaga bati ibyo ku rugamba igabiro twabishoje no mu Mutara abasirikare nyabo b'inkotanyi twabasubije inyuma urumva barimo babyina insinzi babyina umuziki imbere ya muzika bakavuga bati ubwo dutsinzira hariya birashoboka kuba aba bavandimwe nabo bateye igihugu bafite inshuti n'abavandimwe mu gihugu bariko mbyita reka nabo tubarangize safi twiraseho dushoze intambara itariki ya gatatu ikiri ya kane itariki itaroroheye benshi mu banyarwanda aho benshi bafashwe batangira kwitwa ibyitso by'inkotanyi kuko icyo gihe leta yavugaga ko yamaze gutsinda inkotanyi nyuma y'urupfu rwa Rais Rwigema yego mu bigaragara ubona ko wari umugambi muremure wa Habyarimana wo kuvuga ngo kwari nko kunyurwa amanuma sibyo uvuga ngo abasirikare banjye baratsinze ku rugamba ariko umva intambara zirwanywa mu buryo bubiri bw'igisirikare na siyasa na politiki urumva ibyo nakubwiye ngo ashobora kuba afite amakuru cyangwa se amakuru ushobora kuyagira ukanayadarira amategeko ayakabye yo kuvuga ngo wenda nicyo wavugaga yari azi amakuru neza ko inkotanyi n'abavandimwe sibyo mu buvandimwe rero bw'abanyarwanda muri rusange akanavuga ati reka mpungabanye sibyo n'abavandimwe bo mu gihugu muri rusange abari bo ababizi n'abatabizi urumva avuga ati reka nabo ngire icyo mbakoraho niyo kuba ngize icyo nkora hariya ngo nankireka ariko twibaza ukuntu ahazabihera urumva akavuga ati rero reka muri no teatre y'intambara sibyo niko kuvuga ngo inkotanyi zateye Kigali arasa amasasu menshi cyane urumva bituma rero abona urwaho rwo kugira gute rwo kwitira abantu ngo ni gusa by'inkotanyi arabafunga abatifuzaga bose David ariko muri icyo gihe habayeho n'uburyo bwa manipulation cyangwa se uburyo bwo gutera ubwoba inkotanyi bababwira ngo nibamanika amaboko baze bitange amaboko ya expert oya urumva ikiganiro cyacu ubundi cyakabaye gifata n'amasaha menshi kuko igihe kigakunda ariko ahari ahantu njyanye ari ahantu njyanye hasa nk'aho ari aho ingabo z'inkotanyi urabona tuba turi ku itariki ya kane ariko reka tuzamukeho gatoya n'ubundi zimwe mu ntwaro izo ntwaro zose zo kuba Habyarimana afunze abantu yita ibyitso n'ikindi cyose arazirangije inkotanyi nazo murabona muri tagitike twavuze haruguru zatangiye izindi frontline z'urugamba ndavuga ibirunga ujya gatuna n'ahandi hose uko uriya mupaka wa Uganda umeze bivuze ngo rero Habyarimana akimara kubona agabwaho bitewe mu bindi bice yakoresheje noneho indi turufu nayo ariyo nayo umbajije muri aka kanya ndibuka hari umuntu bitaga ngo ni Lieutenant Muhinji ijwi rye ryatambutse cyane kuri radiyo kenshi ngo yari umusirikare w'inkotanyi wa mbere wafashwe ngo yakiriwe neza ryose koko David oya ntabwo navuga ngo byajya cyangwa ntabwo ari byo kuko no kurwana no gufatirwa ku rugamba ni ibintu bibaho nk'uko na RPF bivuze ngo hari abasirikare yafataga nayo ndetse bagiye banahererekanya imfungwa mu gihe cya gome niba ntibeze ibyo ni ibintu bisanga ntabwo nabitindaho ariko icyajemo ntabwo iyo amahirwe itarigize ni uko muri biriya bice RPF yagiye gutera iturutsemo ibindi bya za gatuna za ku mipaka iriya ya mu birunga cyanika Habyarimana yakoresheje indi tagitike yo kugenda ahashyira amabendera ya Croix Rouge na poste bagashyira no mu itangazamakuru ngo inkotanyi ze ziripotinga zijya aho hari amabendera ngo zajya zihasanga ngo abantu babakire icyo nibaza amabendera yari aho ya Croix Rouge yabije mite ikindi kintu iyo baza gushyira intwaro hasi bwa kwiripotinga bari kuza nk'abaturage bari kuza nk'abasirikare byari kugenda gute
uko natekereza uko ntekereza kuba kuruwa ruje yashyira amabendera hano ni ikintu kimwe kuko ishobora kuba ari kuruwa ruje as such urumva cyangwa ikaba ari service zikora nka kuruwa ruje zo mu gisirikare cyo kwa Byarimana zashyiraga amadara aha ntabwo turi bwinjizamo kuruwa ruje ko ntabwo tubizi neza gusa ibyo bitambaro byashyirwa ku misozi byaravugwaga mu itangazamakuru aha ngaha turavuga mu byavugaga mu itangazamakuru no kuba izo za radio Rwanda zaravuga ngo hari abasirikare ba refutanata buhinja bashyizwe barimo kunyuzwaho amajwi yabo ona sezana ntawe ubizi bashobora no kubikina nka teatre nabyo urumva rwari urugamba rwari rutangiye kuvuga ngo duce n'intege urumva aba ari abasirikare bacitse intege urumva batenebutse babashe guca imbaraga RPF ariko wavuga ko nk'umwana ariste wavuga ko kwari nko kwigatere nabi ya politike y'ikinyoma yo kwibeshya kubaguteye no ku mpamvu za oya uzinzi ariko David niyo nari tactique ahubwo nuko wenda basanze uko basanze basanze inkotanyi nazo zari zifite nyine icyazizanye kwa kuri perezida yavuga kuba bari bafite ukuri bafite icyo baharanira kandi bagihurijeho byabaye uburyo bwo kubona intsinzi kuko kuvuga ngo mugira muri politike niyo politike iremewe uba umuntu yagucinege David akinyi ikinamico kuba yavuga ati Nyamara mushatse mwakuripota gatirenge bamfashe byagenda gukena gute ubwo nibaza ko nayo ni indi ntwaro David nayo ni indi ntwaro yakoreshaga ariko warumbajije uti ese byari gukunda bari kuza bate ntabwo icyo kibazo nagisubiza ko ntibaje kiragoranye kiragoranye cyane urugamba rwarakomeje rero muri icyo gihe David ayo namwe twibitse abantu ko anamwe mu mateka y'urugamba rwo kohora igihugu aho twahere muri za 1986 tukaba tujye tubugere mu mwaka w'2000 niyo mpamvu tuvuga ibyo bintu byose tubisubiramo ari ubizi cyangwa n'utabizi cyane cyane tubivuga gutya tuba twibutsa abantu bakuru wenda batabigarukagaho cyane ariko n'urubyiruko bakiri batoya nibituvuga hari uwabibayemo n'umunyarwanda akabinyuramo ariko hari n'umwana utabizi ubyumva gutyo hano ukiri aho ngaho ijambo umwana nagira ngo unyemerere ngire ikintu mvuga ku bijyanye n'iryo jambo umwana uvuze meki wari uzi ko umwana uzaba umugabo aba umugabo akiri umwana yego impamvu yiga niyo mbikubwira ni iyingiyi kuba ibingibi byo ndimo mbyibuka gutya unifasheho urugero ni uko nabikurikiranaga isegonda kurindi umuntu atakubona haba ari kuri muhabura neza igifaransa ndi kuva ndi umwana haba ari kuri muhabura haba ari kuri RFI haba ari hose urumva ari ya madisikuru yose nubwo nasubiragamo ntazi icyo avuza menshi ariko urumva kuba uza wewe 50 aba bana tubyarane mutangirana hasi bitangirana hasi uvuga ngo uzaba umugabo agaragara kare nibyo bavuga ariko uzaba icyo uzaba cyo muratangirana icyo nshaka kuvuga ahambone kimwe no kugira ngo dukangurire abakiri batoya urubyiruko sibyo kumva ko ibiganiro dukora ntabwo ari iby'abakuru abakuru basobora kuba babizi ahubwo iki kiganiro kiri dedicated urumva dedicated dedicated uko ibituvuga kubera icyo ubundi haba urugamba rwo kwibohora kuki abanyarwanda batumvikanye imbere kuki kuki ba inkotanyi zagerageje gutaha mbere zigasubizwa ikirahuri kiruzuye bivuze ngo rero intandaro ni iki ni amacakubiri yabaye mu gihugu nicyo abantu bakwiye kwirinda kugira ngo kubaka igihugu kimwe oya noneho ushobora kuba noneho no mu buryo bw'uruhare mboneragihugu dushobora kuba tutakiri muri periode zita ku bintu by'intambara cyane nubwo nazo zishoboka yego yego ariko aho twavuga ngo ese iby'uko ubuyobozi bw'igihugu burimo kubaka sisiteme zimwe na zimwe wenda tufate sisiteme y'uburezi nubwo abantu bakunze kuyinenga bavuga bati ireme ry'uburezi riracyari hasi ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo nabikozeho ubushakashatsi tukavuga ngo ibikorwa remezo tukavuga ngo mituweli ibyo tuba tuvuga ese abana b'ubu ngubu umwana w'umuhanga birimo kuba abireba arimo kubikurikirana ndazabibwire nawe abacu mu myaka za 1960 igihe nawe azaba afite mikoro ameze nk'uko tumeze ngo uyu munsi impamvu mvuga ibi ngibi nkabihamya nk'umuntu wari uhari icyo gihe ni uko nabikurikirana David wenda nkunganiye kuvuga ngo habayeho urugamba rwo kohora igihugu habaho n'undi rugamba wo gutangira kucyubaka kuko igihugu cyari cyasenyutse cyabayemo jenoside kibamo intambara yo kubohora igihugu uvuga ngo uyu ni umwanya w'urubyiruko umwanya w'abantu w'urubyiruko n'abana batoya gutangira kumenya amateka y'igihugu cyabo no gutangira kugira uruhare mu kugira gute vuga ute byakozwe n'abantu bari bakiri batoya rero ntabwo bumvise ko kuba ari abasore kuba ari iki ibyabo byakuryoshya gusa urumva
bakibaza igihugu kuko byarashoboka ko nabo bagenda bakajya kuryoshya ukaba nasazira no mu bakaba basazira muri ibyo sibyo kuko ubutaha tuzakora ikiganiro tuvuga ngo IRPF itaza kubaho byari kugenda gute tuzakinyereza kwakomeje rero kwakomeje David ariko ngo wanabivuzeho ngo tactique y'inkotanyi ntiyari yoroshye kabisa wanabivuzeho tactique y'inkotanyi ntabwo yari yoroshye ngo ni imwe mu byatumye harimo n'abakomando ba ex-fare babigendeyemo barimo major Rwende n'abandi mbese byatumye habamo gusubiranamo mu gisirikare kuko bavuga ko major Rwende yaba yarapfuye ku kagambane ka bene wabo k'abasirikare bagenzi be ndetse kugira ngo muri kino gihe inkotanyi zari zinjiye mu gihugu ni nabwo Colonel Mayua yapfuye arashwe n'umusirikare muri Kakanombe hari umuntu umwe nzakuzanira hano kuri kamera akabidusobanurira neza ukuntu byagenze warebye iyo filime icyo nashatse kuvuga ahangaha ni uko muri filozofi za RPF ku rugamba uko twabikurikiranaga ubona hari komponenti imwe batigeze bashyira mu bintu bijyanye n'urugamba rwabo muri lobbying na politiki ya RPF ndavuga ibintu bibiri kimwe kiri negative ikindi kiri positive ariko byose turabihuriza hamwe RPF mu mirwanire yayo mu itangazamakuru ryayo kuri radiyo muhoba n'ahandi hose nta munsi n'umwe yigeze ishaka gutangaza umubare n'amazina y'abasirikare bo kwa Habyarimana bapfuye urambaza icyo gihe yidefendaga ivuga ngo iki RPF RPA yari ifite siyasa iri ku rwego ruhambaye ariyo mpamvu icyo gihe nakubwiye abakoresha igiswe bavuga ngo ni jeshi la silaha na jeshi la siyasa RPF akenshi ubona iyo washaka kwinjira muri icyo kibazo yarakubwira ngo itariko umubare uwo ari wo wose twatakaza haba ku ruhande rwacu haba no ku ruhande rw'abo duhanganye turi abavandimwe icyo kiri mu kintu gishobora kuba cyarashegeshaga imbaraga z'umwanzi kuko ndibuka hariho abantu bitwaga nkunda kumugarukaho umugabo bitaga ese umekwiye nta muntu wari wabeshya ariko nzi ko utabeshya nta muntu wari wakubeshya ngo avuga ati ariko sha unteye igiforolene ubanza ari bwo bwa mbere nabyumva igiforolene cyaturutse ku ki cyaturutse ku mugabo bitaga Kamana Florene wari ushinzwe ibyo bitaga orenforo mu karere ka Byumba obviously no mutara wari urimo kubera ko kari agace kazanwa kuko Byumba yari mu gice cy'umutara rero nibyo nakubwiye igihe kimwe no kuba byibagiwe yajyaga ripotinga inkuru z'urugamba akavuga ati hateye inkotanyi 200 ariko ntabwo bavuga inkotanyi inkotanyi zageraga amazina bavugaga inyenzi oya ntabwo ari inyenzi gusa inyenzi bageze aho baragaruka bazita imburagasani n'ibindi byose noneho byatangazamakuru twavugaga byatangazamakuru nawe akavuga ati zateye ari 200 ariko hapfuye 900 bayibazisemo kabyarana baje ari 200 baje kubyumva kuvamo 900 bate ni icyari ikibazo gikomeye cyane bishatse kuvuga ngo umuntu washakaga kukubeshya akakubeshya akakumutsa neza babyitaga igiforolene yari umugabo wavugaga amakuru y'ikinyoma ku makuru y'urugamba kugeza ubwo bamwitirira ko ukubeshya wese aba aguteye igiforolene babitaga inyangarwanda inyangabirama imburagasani kandi hariho politiki zivuga ngo abasirikare b'inkotanyi bagira amababa amatwi atendera n'imirizo barasa amashaza bagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo David ariko ni ikintu gikomeye cyane kidakwiye no kunyura mu itangazamakuru niyo yari ngeze kubwira ngo ubundi abantu bakwiye gutandukanya ubutegetsi n'igihugu uko kuvanga ubutegetsi n'igihugu nibyo bivamo kuba wahimba abantu amazina no kubita ibyo ushaka cyangwa kubabuza uwo muntu ni ibintu bitari bikwiye David ubundi meke nanone tugaruka aha ngaha dubu butatubangura kwita abantu inyangarwanda sibyo ukwita abandi barwana ukwita abantu ko barasa amashaza kandi bakagufatana umujyi wa Ruhengeri bagafungura gereza impamvu utashakaga kuburanisha amagambo gusa yerekanaga ibikorwa kandi muri politiki ya RPF ndabumva n'ijambo ngo imvugo niyo ngiro ngira ngo ni siroga ikoze kugaruka cyane ngo wibandaga ku kintu cy'igikorwa urumva ariko cyuzuyemo uburere mboneragihugu kuko wumva kuba mwaha muri abantu bitwa inyeshyamba mukajya aho ngaho mugatangaza amashusho amafoto y'abantu bakomeretse abo mu ishyamba bagize gute kandi bigaragara kandi aribo
muharanira kubohoza no gufatanya n'ubwo bakigihugu ntabwo bigaragaza isura nziza ntabwo bigaragaza nuko Habyarimana yabikoreshaga mu buryo kumanipira rubanda RPF nayo ikabikoresha mu buryo bwo kugira gute gushimangira igihagararo cyayo no kugaragaza impamvu zayo ko itajije ku David ni diplomasi nziza cyane itari yoroshye kuko niba mu rwego mu Rwanda mpuzamahanga bo abasirikare ba mbere bo bagaragazaga abantu bishe bigambaga kwica abantu bakabivuga mu bitangazamakuru noneho inkotanyi zo nta zarakipingaga ntabwo zigiraga zivuga ngo bavuga ngo ubundi muco nyarwanda iyo umuntu yapfuye aba ari mu kiriyo ariko kandi aho ngaho turanashyiramo n'ibintu bijyanye n'amahame y'ibijyanye n'intambara amahame mpuzamahanga niba ari ya Geneve sinibuka neza burya abasirikare ku rugamba iyo bahanganye nubwo umwe yahitana undi ntawe abyigamba niyo umwe akomerekeje undi aramuvura akamwitaho aho hari amategeko agenga uko bigenda uko imfungwa z'intambara zigira gute ahubwo ikintu cyabaga gitangaje ni ukuntu bigaragara ko RPF iri ku rugamba yubahirizaga amategeko nk'ayo mpuzamahanga urumva abo ngabo bari bahanganye uko bo muri gisipare ntibayubahiriza nicyo cyari ikibazo cyiza ndabona kugira ngo itangazamakuru ryabaye intwaro kuva kera aho urebye mu rugamba rwo korora u Rwanda nubwo twajya tubigarukaho RPF nabako nayo yifashije itangazamakuru naryo ryarinda intwaro harimo itangazamakuru mpuzamahanga harimo radio muhabura akazamo n'ibitangazamakuru byari mu Rwanda byari byitwa zakanguka oya rega reka nkwereke harimo za Rwanda rushya byari binyamakuru byasaga nkaho biri ku ruhande rwa RPF burya nicyo kintu umuntu yigeze kuganira tuzijya impaka turimo tuganira ku kintu kijyanye icyo twakwita urugamba no gutsinda urugamba ni ibintu byinshi bitandukanye nibyo abakristo n'abantu bakora kuri bibiliya bajya bavuga ngo umubiri ni umwe ariko ukagira ingingo nyinshi kandi ngo nawe urugingo rumwe rwabarungana gute ntabwo rwasuzugura urundi kuko meki urugwaro rurabona ariko iyo ugize akantu kakurya hano ni gukoresha wishima kandi ukagaruka muri mudu nziza uzarwa urutoki wiyumvire se urutoki si rutoya ruryana kubi ngiye rero ntabwo nshatse kugereranya ingingo mu bunini no mu mimaro nshatse kuvuga ko ingingo zose zingana kubera iki iri tuvuga nk'abantu bagiye bamenyekana mu buryo bw'ubutwari muri icyo gihe twa tukiri bato twumvaga urasangamo n'abari abadiporomate bakomeye cyane ba RPF ku buryo RPF inkotanyi yigeze kwijajara rwose pe ushyize kuri balance ubona ko ku bijyanye na diplomasi urumva yamaze gucaho Habyarimana kuko rega ziriya ngabo z'abafaransa z'abakongomani z'abazayire zatashye gute turaza kureba uraza gusanga ari naho RPF hari imishyikirano yo guhuza Habyarimana na RPF yabereye muri Zayire aho bitaga badorite ngaho mu mutwe yabwiye perezida Kagame ngo amafaranga yose ashaka ariko arekere ziba afite kashi zo gutanga kabisa abasore bo muri RPF n'abantu bakuru bari barimo diplomasi yabo yabashije kubaza ariko David mbwiza ukuri uwari umusore w'iki gihe waha amafaranga tuvuge nka mu mutwukije amafaranga yari afite waha amafaranga nk'ayo yari yemereye perezida Kagame ngo ayange ariko ikintu twaba cyo kugira uburere mboneragihugu gukunda igihugu kuko cyane ko perezida his excellence yari mutoya cyane ari mu myaka 30 na nibaza ko aho ngewe mbwa n'ukunda umusaza kuri we muri icyo gihe tekeza kuguha amafaranga ata amafaranga ushaka yose nangashye ntabe yayemeranga agambanira abandi kandi kandi byari gushobora kuba ari kuwagambana kuko niwe ari ku ruhembe rwo kuyobora urugamba aho ngaho ntabwo ndi buhatinde icyo ndi butindeho ni kimwe ni uko umuntu wari abantu abasore bari bariyangaje n'inkumi bari bariyangaje ku rugamba umwe ushobora kumureba mu butwari bwe undi ukamureba mu bundi butwari bwo kuvuga ngo ari ushobora guhabwa igipfunyika cy'amafaranga sibyo ntakemere ari ushobora kuba yarigaga muri kaminuza nziza muri Canada urumva akayisiga akaza ku rugamba akaza gusafaringa mu birunga urumva bose uraza urebe bwari ubutwari bukomatanyije ibyo navuga mu kanya ngo mu bintu bijyanye n'urugamba nk'urugero rw'ingingo ingingo izi neza ni ikintu nashaka kuvuga ngo nubwo tuba tuzi intwari tuvuga ku rugamba abantu bayoboraga amabatayo mobile forces n'iki byose uko tubisoma urumva nta nubwo dushobora kwibagirwa n'abadiplomate bagamburuzaga bene izo diplomasi barimo ba ni benshi ba Jack Bihozagara barimo ba Patrick Mazimaka ba Tito Rutaremara nabo bari barimo n'abandi bari benshi cyane ariko bigaragara ko zari front line nyinshi hari diplomatic front lines urumva abari ku rugamba rwa politique urumva abari ku rugamba rwo gushaka ibitunga abana abakada cyane cyane babwiraga abana bati nyamuneka mutabare sibyo ubwo yuzo bakadana bari nko ku Rwanda rwo twita politique mu ishami rya politique rya politique yose basubiye inyuma ababyeyi
bakusanyaga fundraising barimo nabariringirega barakoze aha urasuje ku barimo ba masamba barimo ba kamariza ba sampu tunabanyaga kayirebwa ndibaza nabo bari barimo kayirebwa yararimo nabo ariko ubwo turavu kamariza wamuvuze ni kamariza harimo nabasentore nabandi nabandi harimo abantu bicye cyane mu baririmo okay ubwo yakoze cyane tugiye ku mazina banziye tuvuze ku mazina hari harimo David ndukikwereka ko nyine uvuga ngo no rugamba rwaririmo abantu benshi batandukanye burimo ingere zitandukanye mu myo gutandukanye ngira ngo nema ngo rero ntago urugamba rwari ku ruhembe rw'umuheto gusa urumva n'aba diplomate bari bayakanuye sibyo n'umukadahari nawe ayakanuye uri kubona noneho ugasanga icyo kintu cyo guhuriza ibintu hamwe sibyo kiri mu bintu byafashije yuko ibyo itariki turimo kuvuga uyu munsi bitahinyutse kugeza igihe turi burebe mu kanya karibuze ko turacyazamuka David reka wenda dufata akaruhuko tuze kujya mu gice cya kabiri ikiganiro aho turi buze tujya tuvuga tugaruka kuri iyo diplomasi tujye noneho ku rugamba nyirizina urugamba nyirizina reka tugusabe rero utarakwa subscribe ikore kandi ukore comment ukoreshe ya ikindi kiganiro ni mu kanya ntucikwe.